Reka twongere tubasuhuze kandi tunejejwe no kubana namwe muri uyu mwanya, umwanya twese dufataniriza hamwe gushyira imbere imikoreshereze inoze y'Ikinyarwanda, ururimi rwacu ruduhuza. Muri aka kanya reka dukosore cyangwa se tugire inama yafasha abadakoresha neza igihekane nka, bakagikoresha nabi. Ugira utya ukumva umuntu agize ati: "Nkeneye umuntu umpa inama mu byo nangaza, nkeneye umuntu umpa inama mu byo nangaza." Mu by'ukuri iyo mivugire turayumva, tuyumva n'inshuti zacu, tuyumvana abo dukorana, tuyumvana abo tugendana mu modoka n'ahandi hose. Ariko ni ikosa rikunze kumvikana ahanini rishingiye ku cyo abahanga mu by'iyigandimi n'imikoreshereze y'ibihekane bavuga ngo ni ubunebwe bwo kuvuga. Igihekane nka gisaba imbaraga nyine. Nka, aho kuvuga ngo nkeneye, gira uti nkeneye. Muri nkeneye, mu mivugire harazamo imbaraga, gusunikana umwuka, imbaraga. Babyita rero bo ko ari ubunebwe. Ubwo bunebwe bugatuma nka uyisimbuza nya, nkeneye, wowe ukivugira nkeneye. Imivugire rero irimo amakosa. Nari maze kuvuga urwo rugero: "Nkeneye umuntu umpa inama mu byo nangaza." Aho harimo ubute bwo kuvuga. Iyo ushyizemo agatege, wa mugani w'aba bana bato, ugira uti: "Nkeneye umuntu umpa inama mu byo ntangaza." Harimo kugenda uvuga utsindagira kuri cya gihekane. Mu nteruro nanone irimo ikosa, ugira utyo ukumva umuntu aragira ati: "Nkigera mu rugo nahise ndyama, nkigera mu rugo, nkigera mu rugo nahise ndyama." Yagombye ko yagize ati: "Nkigera mu rugo nahise ndyama, nkigera mu rugo nahise ndyama." Abahanga muri ibyo by'iyigandimi nibo bavuga ko bene iyo mivugire isimbuza nka igasimbuzwa nya haba harimo kugira ubute mu mivugire. Shyiramo rero imbaraga, iryo kosa ntirizongera kukugwaho. Ingobyi y'Umuco ni ku bufatanye n'Inteko y'Umuco. Reka nsoreze nanone ku mikoreshereze y'igihekane nta. Nacyo usanga umwanya wo kuvuga nta, abantu bivugira na. Kubikosora nabyo, inama zitangwa ni ugushyira imbaraga mu mivugire, ni ukuvuga ubishyizeho ubushake, ni ukuvuga washyizemo imbaraga. Urugero, iyo washyizemo ubute ugira uti: "Unize intebe nicare, unize intebe nicare." Ariko iyo ushyizemo imbaraga kandi ushaka gukoresha neza ururimi, ugira uti: "Untize intebe nicare, untize intebe nicare." Bitandukanye n'uvuga ngo unize intebe nicare. Nuninze ntasanga nakererewe, nuninze, nuninze ntasanga nakererewe. Aho harimo ubute mu kuvuga. Ushyizemo imbaraga kandi waba ugiye gukoresha neza ururimi rwawe, wagira uti: "Ntuntinze ntasanga nakererewe." Nanjye simbatinza, nimugire amahoro kandi mukomeze munoze Ikinyarwanda.